Izina rya Yesu. Uwiteka, uri Imana itari Bayari, uri Imana itari Sekamana, uri Imana itari Nyabingi. Bana n'ubuzima bwa buri umwe wese, bana n'ubuzima bw'umuryango, bana n'ubuzima, Mwami, bw'ababyeyi, ubane n'ubuzima bw'abagabo, ubane n'ubuzima bw'abasore, ubane n'ubuzima, Mwami, bw'inshuti n'abavandimwe. Hareruya! Tanga amafaranga ku bayabuze, tanga agaciro ku bakabuze, tanga ijambo ku baribuze. Ongera usuke Umwuka Wera wawe, ongera usuke igicaniro cyawe, ongera usuke itabaza ryawe, ongera ugaruke mu muryango we mu izina rya Yesu. Ongera ugende mu miryango maze uhindure amateka, abantu bahindure amagambo, maze utange icyerekezo, maze utange ubuzima buzima, maze utange agaciro. Uwiteka, duha agakiza. Agakiza kawe niko keza, agakiza kawe niko k'ingenzi, agakiza kawe niko kazakubona. Mwami, by'umwihariko dusengeye n'ubugingo bwacu kugira ngo utugirire neza, kugira ngo urwanye ibiturwanya, uhige ibiduhiga, ugende ku bitugendaho. Mwami, wenda ingabo nto n'inini, uhagurukire kudutabara, ushingura icumu mu ntagara, wimimira ibitugenza, ubwire umutima wacu yuko ari wo gakiza kawe. Mwami wanjye, ndakwinginze, reka imbaraga zawe zigere kuri twe, reka Umwuka Wera wawe agere kuri twe. Mwami, sengeye uyu mupapa, sengeye uyu mubyeyi, sengeye, Mwami, kugira ngo ugire ibyo ubohora, ugire ibyo ubohora, ugire ibyo ubohora, gira ibyo ubohora, Mwami. Oya, gira ibyo ubohora mu izina rya Yesu. Watubwiye ko ibyo tuzabohoza no mu ijuru uzabibohoza. Niyo mpamvu mbohoje amafaranga, mbohoje amadolari, mbohoje amayero, mbohoje amapawundi, mbohoje amashekeri, mbohoje amadenariyo, mbohoje amatereya, mbohoje amashiringi, mbohoje amafaranga y'amoko yose, mbohoje imodokari, mbohoje inzu nziza, mbohoje, Mwami, ama etaje, mbohoje agaciro, mbohoje ijambo, nkujeho icyangiro kuri we mu izina rya Yesu, nkujeho icyangiro ku bantu bawe bose mu izina rya Yesu. Reka isi yose yuzure agakiza, reka imbaraga zawe zigere ku bantu, reka ineza y'Imana igere muri twe. Hareruya! Mana, turagushimiye, turagusenze cyane. Ngaho boneka mu byacu, ngaho za mu byacu, ngaho za mu bye, ngaho ngera wanzure. Data wa twese, dore abantu bizengurutseho, dore ubukene buraturembeje, dore, Mwami, kutagira amafaranga biraturembeje, kutagira akazi biraturembeje, dore ibyo kurya birabura, dore, Mwami, ibyo kwambara birabura, dore aho kuba harabura. Ariko hari icyo wakora. Erega uri Imana ijya irwanya ibiturwanya, uri Imana ijya ihiga ibiduhiga, uri Imana ijya yasamira ibitwasamiye, uri Imana ijya idukiza abagome n'abagambanyi, uri Imana ijya idukiza abazima babi. Hareruya! Uwiteka Mwami, ndasenze cyane kugira ngo ubohore ubuzima, kugira ngo utange agaciro, kugira ngo utange akazi k'umugisha mu izina rya Yesu. Ineza y'Imana iboneke kuri twe, kandi ineza y'Imana iboneke ku isi hose. Reka ugendere abari muri Canada, ugenderere abari muri Amerika, ugenderere abari mu Buyapani, ugenderere abari mu Buhinde, ugenderere abari muri Amerika, ugenderere abari muri Uganda na za Kongo na za Tanzania no mu Burundi no mu gihugu cy'u Rwanda. Abo bose uhaze kwifuza kw'imitima yabo, by'umwihariko utanga agakiza muri bo, kandi imbaraga z'Imana izo zigere muri twe. Haleluya, haleluya! Mwami, waravuze ngo ukunda abagukunda, kandi abagushakana umwete bazakubona. Twatse amavuta ku bakozi bawe, twatse imbaraga z'Umwuka Wera, twatse connexion ku bakozi bawe, twatse urusinga rw'ijuru, twatse Umwuka Wera. Twongeye kwaka irindi jambo, twongeye kwaka ijwi ryawe, twongeye kwaka umuzingo w'igitabo. Haleluya! Ongera utanga agaciro, wongera utanga ijambo, ongera wishyura amadene uyu, mwishyurira amadene, wishyurira amadene abantu bari ku isi bose, wishyura amadene mu izina rya Yesu. Abagushakana bose umwete, ishyura amadene, Data, ku muntu wese. Ndagushimiye kuri Imana ibohoye ibyacu, ndagushimiye kuri Imana igikora, ndagushimiye kuri Imana igitabara kandi igatabarukana itsinzi, ndagushimiye kuri Imana igitanga connexion nzima. Ndagushimiye, Mwami wanjye, murengezi w'ubuzima. Ndagushimiye ko uyu mubyeyi umurinziye kurwara impyiko, ndagushimiye ku mugongo we uwukozeho cyane, ndagushimiye ku mutwe we. Ugukozeho, Mwami Imana isumba byose. Ndagushimiye kubohoye ubuzima bwa benshi, ndagushimiye ko utanze agakiza mu Banyarwanda, ndagushimiye ko utanze umuhamagaro n'ububyutse, ndagushimiye, Mwami, ko wongeye kutugarukaho bundi bushyashya. Izina ryawe rihimbazwe. Urakoze, Mana, ko wejeje ingendo z'umugisha kuri we. Urakoze, Mana, ko utanze agaciro, urakoze ko utanze ijambo, urakoze ko utanze Umwuka Wera, urakoze ko hari inzira zari zarafunzwe zifunguwe, urakoze ko uvuye umugongo, urakoze ko uvuye mu nda, urakoze ko uvuye umutwe, urakoze ko wongeye kwitamurura nk'Imana. Haleluya! Rote kiresha mando ya sika. Ndakubashye, Yesu, ko uri Imana yumva gusenga kandi ugaha abantu bawe kugukorera, ugaha abantu bawe kugukorera, ugaha abantu bawe kukwibuka no kukumenya. Izina ryawe rihimbazwe. Ngaho nushimwe, usingizwe ku isi hose. Urakoze, Papa, ko utanze agaciro kuri we, urakoze ko utanze ijambo, urakoze ko udukuyeho icyangiro, urakoze ko, Mwami, ni ukuri imbaraga mbi za karande n'iziyoberanya zose urakoze kuzishe kandi uzitwitse. Ngaho akira ibyubahiro byawe, nyagora ku ngoma bwiza buzima. Shimwa, urengere isi yose kandi urengere abayobozi b'igihugu cy'u Rwanda, urengere, Mwami, abo mu nzego zo hasi ndetse n'inzego zo hejuru. Abo bose bagirire neza kandi imbaraga z'Imana zibafashe mu buyobozi bwabo. Haleluya! Yesu, reka urinde igihugu cyacu kandi urinde Abanyarwanda, urinde n'abatuye isi bose, kandi urinde buri muntu wese ugendera ku kinyabiziga, umurinde, Mana. Ugere kwa muganga hose, wagere uvure abarwaye mu izina rya Yesu. Reka ugere muri gereza ufungure abafunze mu izina rya Yesu. Reka ugere ku banywa itabi, ubakize kunywa itabi mu izina rya Yesu. Reka ugere ku basinzi, ubakize ubusinzi bwabo mu izina rya Yesu. Reka ugere ku basambanyi, ubakure mu busambanyi bwabo mu izina rya Yesu. Reka ugere ku bibone, ubakure mu bwibone bwabo mu izina rya Yesu Kirisito. Reka ugere, Mwami, ku bantu babana n'ubumuga ubwo ari bwo bwose, ubuvure kandi ubukize mu izina rya Yesu. Reka utange agakiza mu nsengero kandi, Mwami, ufungure isengero mu izina rya Yesu. Witeka, urakoze cyane, urakoze kuri Imana wumvishe gusenga kwacu, urakoze kuri Uwera kandi ukazabana n'abera. Ngaho uzingura abazinze, utanga imbyaro ku bazibuze. Tanga kubyara abana b'abahungu n'abakobwa, tanga kubyara abana bazima, kandi wongere ugaruke mu byacu. Duha amavuta adasanzwe, duha imbaraga zidasanzwe. Ndategetse mu butware wamaye, reka ufungure imigisha y'uyu mupapa, ufungure imigisha y'uyu mubyeyi, fungura imigisha yabo hirya no hino ku isi, kandi ufungure imigisha ku bantu bose, Uwiteka, abakomeye n'aboroheje. Ufungure imigisha kandi udukize ibyo indwara z'ibyorezo, udukize indwara z'ibyorezo mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana isumba zose niziboneke muri twe, ziboneke ku buzima bwacu. Reka, Data wa twese, rero ugendagende ku bantu bose, ugendagende ku isi hose, ugendagende ku bari muri Amerika, ugendagende ku bari mu Burayi, ugendagende abari muri Aziya, ugendagende ku bantu bari hirya no hino ku isi n'abawomani bose, uhagere mu izina rya Yesu kandi ufungure imigisha. Urakoze ko ufunguye imigisha, urakoze ko, Mwami, ubarinze kurwara. Uburwayi bw'amaguru buvuye, uburwayi bwo mu nda buvuye, ubw'imigongo buvuye, uburwayi, Mwami, bw'amaguru y'ibumoso ku buvuye. Urakoze ko, Yesu, utanze icyerekezo cy'ubuzima kandi ukaba utanze amazu ku bantu bayabuze. Urakoze ko wishyuye amadene, urakoze ko bamwe bakuye mu bukode ukaduha inzu zacu. Urakoze, Yesu, ko wongeye kutumenyekanisha ndetse no kutwamamaza. Battery Urakoze remaining kubw'igikundiro cyawe mu izina rya 85%. Yesu.